Dominique Mbonyumutwa ni umwe mu batazibagirana mu mateka y'u Rwanda bishingiye ko ari wagizwe perezida wa mbere nyuma yo kuvuka ingoma ya cyami. Hari n'abavuga ko yashyizweho n'abazungu kugira ngo bategure Kayibanda neza kuko bamukundaga, dore ko ngo kitariye cyo kumushora mu macumu, dore ko icyo gihe mu Rwanda hari imvururu nyinshi zakurikiye irima ry'ubwami. Mbonyumutwa yagarutsweho nk'umwe mu babaye mu nzego za leta nyuma y'u Rwanda ruboneye ubwigenge, azana kuba mu murongo w'abanyapolitiki bakonjeje politiki y'amoko mu baturage. Mbonyumutwa ugarukwaho kenshi mu mateka y'u Rwanda ni muntu ki? None byagenze gute ngo abashe kuva ku mwanya muto yari afite ubusushefu aho yari sushefu kundiza agahinduka perezida wa Repubulika wa mbere w'u Rwanda? Ibi byose n'ibindi bibaza kuri perezida wa mbere w'u Rwanda nibyo tugiye kugarukaho mu kiganiro ibyahishwe cy'uyu munsi. Iki ni ikiganiro ibyahishwe ukurikira ku Ntsinzi TV. Uwakiguteguriye ni Bizimana Christian, naho nge wumva mu ijwi nitwa Prudence Nsengumukiza. Yavukiye i Mwendo mu kwezi kwa mbere mwaka w'1921 ku babyeyi be bitwa Semushi na nyina Ntaho Verediana. Aha rero i Mwendo naho yatangiriye amashuri y'abanza mwaka w'1929 ubwo yari afite imyaka 8 y'amavuko, ayarangiriza kuri misiyoni yari ahitwa Imuyunzwe mwaka w'1936. Nyuma yo kurangiza amashuri abanza yakomereje mu yisumbuye ahitwa Izaza mu ishuri ry'abafureri b'abayozefite ryigagamo abashakaga kuba barimu. Aha ni naho yarangirije mwaka w'1940 ahita abona akazi ko kuba mwarimu mu kitwa Somuki, aho yigishaga abana b'Ababiligi bakoraga muri sosiyete. Somuki ni sosiyete y'Ababiligi yakoraga imirimo yo gucukura amabuye y'agaciro. Mwaka w'1941 Mbonyumutwa Dominique yashakanye na Nyirabuhake Sofia, aho we n'uyu mugore baje kubyarana abana 8. Noneho nyuma y'imyaka 11 ni ukuvuga mwaka w'1952 umwami wa gatatu w'u Rwanda Rudahigwa yagize Mbonyumutwa sushefu wa susheferi ya Muhembe muri sheferi ya Ndiza mwaka w'1956. Noneho ku mugaragaro abazungu b'abakoloni b'Ababiligi bifatanyije n'abayobozi ba Kiliziya Gatolika mu Rwanda bongereye imbaraga mu kugumura incabwenge z'Abahutu mu rwego rwo kurwanya umwami Rudahigwa warutangiye kuzana ibitekerezo byo kwigenga. Aha rero niho Kayibanda yashinzwe ikitwa MCM, Mouvement Social Muhutu. Mbonyumutwa n'abandi Bahutu bari barize baramuyoboka, ndetse mu kwezi kwa 1959 iri shyirahamwe rya MCM barihinduramo ishyaka rya Parume Hutu. Mbonyumutwa yari umwe mu bari barigize, akaba n'umurwanashyaka ukomeye kuko yari afite n'impamvu yo kuba ukomeye muri iryo shyaka, cyane ko yari umusushefu, yari umuyobozi nahura n'abakoloni b'Ababiligi kenshi. Mbonyumutwa Dominique ari kumwe na Kayibanda n'abandi bayobozi bakuru b'iri shyaka rya Parume Hutu barimo Charles Murindahabi, Sibomana Joseph, Niyonzima Mamirie n'abandi batandukanye bateje imbere politiki y'amoko, bavuga ko bagomba kurwanya ikandamizwa ry'ingoma ya cyami. Aniyo haturutse gutangira kwigisha abaturage b'Abahutu ko Abatutsi atari beza. Nibwo hatangiye gusohoka inyandiko zitandukanye zikongeza urwango. Aha twavuga amategeko 10 y'Abahutu yashyizwe ahagaragara na Joseph Gitera tariki ya 27 z'ukwezi kwa 9 1959 ubwo yari ingoma muri Butare muri mitingi y'ishyaka rye rya Aprosoma. Muri politiki nk'izi rero nizo Mbonyumutwa nawe yashyigikiye, ndetse mu ishyaka yari umwe mu bantu bazwi kandi bubatswe wavugaga rikijyana. Gukomera no kumenyekana kwifashishijwe n'abayobozi ba Parume Hutu maze bumvisha abaturage ko bagomba kwivuna Abatutsi, maze Abatutsi batangira kwicwa, baratwikirwa ndetse baranameneshwa kuva ubwo bahunga igihugu cyabo. Iyi nkuru yo kumeneshwa kw'Abatutsi hifashishijwe izina rya Mbonyumutwa Dominique itangirana n'umunsi w'abatagatifu muri Kiliziya Gatolika hari ku cyumweru tariki ya mbere mu kwezi kwa 11 1959 ubwo Mbonyumutwa Dominique n'abandi Banyarwanda bo mu dini Gatolika babyukiraga mu misa nk'uko byari bisanzwe muri icyo gihe. Kuko Kiliziya Gatolika rya dini ryihariye mu bari munini w'Abanyarwanda, misa irangiye Mbonyumutwa Dominique nawe yatashye nk'abandi. None ageze ahitwa mu by'Imana ubwo yari avuye mu misa mu by'Imana ngo ageze ahitwa Ibukomero ngo yahuye n'insuresure z'Abatutsi zo mu shyaka rya Inara zimukubita urushyi. Ntabwo byarangiraga kuko Mbonyumutwa Dominique yari umuntu ukomeye mu gihugu. Icyakurikiyeho ni uko nabo babyishyuye, izo nsoresore zarafunzwe banacirwa imanza bakatirwa igihano cyo gufunga umwaka wose. Aba bane bafashwe bazira gukubita Mbonyumutwa Dominique urushyi ndetse bakanabifungirwa, barimo uwitwa Rwaje Kare, umusirikare Sentama ndetse n'undi witwa Nyiridandi. Urushyi rwakutswe Mbonyumutwa rwabaye intandaro y'imvururu zahise zikwirakwira mu gihugu hose. Akigiriwe kundiza abarwanashyaka ba Parume Hutu bahise bakwirakwiza igihuha ko Mbonyumutwa yakozwe kandi amerewe nabi, bikaba byakozwe n'Abatutsi. Nibwo rero bahise bahamagara abayoboke babo gukora ibishoboka byose ngo bahorere Mbonyumutwa. Mbonyumutwa ariko abamubonye bavuga yuko uretse gukubitwa yari ameze neza,
ku itariki ya gatatu z'ukwezi kwa 11 1959 abarwanda cyangwa baparomeye hutu biraye mu batutsi barabica. Abashakashatsi banditse kuri ubu bwicanyi bagaragaza ko byose n'ubundi byatangiriye kundiza hafi ya Mbonyumutwa yaratuye, kuko byatangiye hitwa abasushefu b'abatutsi harimo witwa Katarabirwa na Matsiko. Maze ubwicanyi bwavuye muri susheferi ya Ndiza bukomeza mu zindi sheferi nka Kingogo, Bushiru, Budaha, Bwishaza na Bugoyi. Ibyo kwica, gusahura no kumenesha abatutsi byamaze iminsi hafi 11, kuko byahushije tariki ya 14 z'ukwezi kwa 11 bikozwe n'ababirigi. Nyuma y'ubu bwicanyi, ishami ry'umuryango w'abibumbye ryita ku mpunzi HCL ryerekanye ko kwikubitiro hahunze abari hagati y'130 n'150, abahungiye muri Uganda bari 35, i Burundi bari 42, Tanzania bari 10,000, Kivu y'Amajyaruguru muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo bari 60,000. Urushyi rwakubiswe Mbonyumutwa rwicishije abatutsi benshi mu Rwanda muri uwo mwaka wa 1959, ku buryo umurage warwo utigeze usibangana, kuko no mwaka wa 1994 noneho rwa rwongeye guhana indege ya wari umukuru w'igihugu Juvenal Habyarimana nabyo bitwara ubuzima bwa benshi. Nyuma y'ubu bwicanyi bwo mu 1959, Mbonyumutwa yarakomeje atura kundiza kugeza mu kwezi kwa mbere 1931 ubwo agirwa Perezida wa Repubulika w'agateganyo. Uti none byagenze bite ngo Mbonyumutwa ave ku busushefu umwe mu myanya yari hasi maze agire ku mwanya wa kuba Perezida wa Repubulika? Nyuma y'ubwicanyi bwo mu 1959 bwagarutsweho, leta y'u Bubiligi yahise yohereza Colonel Guy Logiste mu Rwanda mu rwego rwo kugarura ibintu mu buryo, akaba n'umutegetsi w'u Rwanda wari wihari icyo gihe. Uyu ni nawe wari uzanye ubutumwa butomoye yawe na bashebuje abategetsi b'Ububiligi bari Buruseli bati genda ufata ubutegetsi ubukore mu maboko y'abatutsi ubuha Bahutu. Iyi niyo yari misiyo ya Logiste mu Rwanda, akihagira n'ubundi nta kindi yakoze uretse kwiyegereza Musenyeri Perode ndetse na Gregoire Kayibanda, maze atangira gushyira mu bikorwa ibitekerezo by'abakoroni harimo kwambura imyanya kayiha Abahutu, aho yafashe abashefu n'abasushefu b'abatutsi akabagabanya, maze za shefe na za sushefele akabiha Abahutu. N'ubundi mu buryo nk'ubundi nabwo mu kwezi kwa gatandatu 1933 umwami Kigeli wa gatanu Ndahindurwa wari wagiye mu mihango y'ubwigenge bwa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo yabwiwe ko atazongera kugaruka mu Rwanda. Nyamara yaragiye i Leopoldville ariyo Kinshasa y'ubu amaze gusaba uruhushya uyu Colonel Guy Logiste. Umwami amaze guhezwa mu mahanga atyo, Colonel Guy Logiste yateguye amatora y'inzego z'ibanze maze atsindwa na Parmehutu ku giro cyo hejuru. Na amatora yakozwe hagati y'amatariki 26 z'ukwezi kwa gatandatu 1963 ndetse na tariki 30 mu kwezi kwa 7 1966, yatumye Parmehutu igira umubare munini w'inzego zari zikizweho na za prefegitura na za komini, aho amashyaka ya Parmehutu yatsinze aya matora ku kigero cya 79.5%. Wanongeraho n'abavuye muri aprosoma byagiraga hafi kuri 80% by'abarwanashyaka b'aya mashyaka bari baturutse mu mashyaka yavugaga yuko haranira inyungu z'Abahutu rubandanya mwinshi. Nyuma yo gushyiraho izi nzego z'ibanze tariki ya 26 z'ukwezi kwa 10 1966, hashyizweho izindi nzego z'igihugu arizo guverinoma ndetse n'inteko ishinga amategeko yagizwe n'abantu 49, aho guverinoma yari irimo Abanyarwanda n'Ababiligi. Iyi yari iyobowe na Gregoire Kayibanda wari minisitiri w'intebe, noneho Joseph Habyarimana Gitera agirwa perezida w'inteko ishinga amategeko. Aha byabaye nk'aho Gitera na Kayibanda bari bagabanya ubutegetsi. Aha muri guverinoma y'agateganyo yari nagizwe n'Abanyarwanda n'Ababiligi, iyo umunyarwanda yabaga ministri umubiligi yabaga umunyamabanga wa leta, noneho umubiligi yaba ministri umunyarwanda akaba umunyamabanga wa leta. Ni muri iyi guverinoma rero Mbonyumutwa Dominique yahawe umwanya wo kuba umunyamabanga wa leta muri ministeri y'ingabo. Ibi byose kuva mu kwezi kwa gatandatu 1933 byakozwe byose birimo amatora y'inzego z'ibanze ndetse no gushyira guverinoma n'inteko ishinga amategeko byamaganiwe kure n'umwami ndetse n'ishyaka rya INR aho bandikiye umwami w'Ububiligi. Ibi byatangiye kugaragaza neza ko ibyo Parmehutu yari yagezeho ifashijwe na Colonel Guy Logiste byari bigiye gukomwa mu nkokora. Ariko rero n'ubundi abajyanama ba Parmehutu barimo abakoroni ndetse n'abihaye Imana bongeye kugira inama Gregoire Kayibanda yo gushaka kwikiza umwami. Ni muri iyi migambi rero Kayibanda na bagenzi be bateguye umunsi wo gukuraho umwami. Ni umunsi bashyizeho tariki ya 28 z'ukwezi kwa mbere 1931 igitarama. Mu gutegura uyu mugambi watewe inkunga na Colonel Guy Logiste, ku buryo yari watanze imodoka zazanye abakonseye zibavanye mu gihugu hose zibageza igitarama. Yateye inkunga uyu mugambi abakonseye bari mu gihugu hose boherezwa imodoka zijya kwafata zibazana igitarama. Abatumijwe aha igitarama ni abari abakonseye na baburugumestri batumijwe na Minisitiri Rwasibo Jean Baptiste wari Minisitiri w'Ubutegetsi w'Igihugu muri guverinoma y'agateganyo yari ihuriwemo n'Abanyarwanda n'Ababiligi. Mu gitondo cya tariki ya 28 z'ukwezi kwa mbere 1931 bose bahuriye igitarama muri stade yiswe ya Demokarasi. Hafi ya bose bari barwanashyaka ba Parmehutu na Prosoma, maze ku mugaragaro batangaza ko ubwami buvuyeho ku mugaragaro inahabwa izina rya coup d'etat do gitarama.
aha rero muri coup d'état do gitarama niho Mbonyumutwa Dominique yatorewe kuba perezida wa Repubulika y'agateganyo naho Gregoire Kayibanda aba ministri w'intebe. Aha rero bikunda kwibazwa na benshi bati ni gute Mbonyumutwa yabaye perezida nyamara Kayibanda ari we wagaragaraga nk'umuyobozi, ati nanone byagenze bite ngo Kayibanda yemere kujya munsi ya Mbonyumutwa mu butegetsi. Ingingo rero abashakashatsi batandukanye benshi bayigarutseho bagaragaje ko ibi byari igikorwa cy'ababirigi cyo gukingira Kayibanda kugira ngo wenda icyaza gishaka perezida mu bihe n'ibyo byari bikomeye by'umwuka mubi bibe bitahitana Kayibanda washyigikiwe cyane n'abakoloni b'ababirigi. Ngo icyo gihe kandi ababirigi batinyaga ko abarwanashyaka ba INR bagirira nabi umuyobozi wari kuba asimbuye umwami ari we perezida. Ngo rero umwanya bemeye ko uhabwa Mbonyumutwa atari ko babiyoboye ko Kayibanda Gregoire ari we wakagombye guhabwa uyu mwanya. Ngo ababirigi bari bashyigikiye coup d'état do gitarama kuko ubwo yari ikimara kuba Gana Jean Paul Alwa yarashimagize maza nasohora icyemezo kiha umugisha kinayemeza. Ni icyemezo 02:38 yasohoye tariki ya 6 mu kwezi kwa 2962. Nyuma y'ibi byose rero perezida wa Repubulika Mbonyumutwa Dominique na ministri w'intebe Kayibanda Gregoire bakomeje gutegeka igihugu by'agateganyo mu bufasha bw'abakoroni b'ababirigi, ariko nanone ntiborohe na gake n'igitutu cy'umuryango w'abibumbye cyagaragazaga ko ubwami bwavukuweho nta ruhare rw'abaturage rubayeho kahubwo ari abayobozi babahagarariye bahuriye hamwe. Byari igitotsi gikomeye ku butegetsi bushya bwa Parme Hutu bwari bumaze gushyirwaho n'Ububiligi. Niyo mpamvu rero ku nama z'Ababiligi Kayibanda Gregoire yagiriwe inama yo gutegura kamarampaka yakoze tariki ya 25 mu kwezi kwa 1931 ndetse yaranamenyekanye cyane. Nayo yatsinzwe na Parme Hutu ku kigero cya 77% cyayihaye imyanya igera kuri 34 muri 44 y'abadepite mu nteko nshingamategeko. Ndetse muri aya matora yakozwe n'abaturage ku kigero cya 80%, abaturage bemeje ko ubwami buvuyeho kandi ko umwami agomba guhera ishyanga. Hari tariki 26 z'ukwezi kwa 10 mu gitondo ubwo inteko yose yari yateranye, maze perezida w'inteko nshingamategeko ahita atangaza inteko ko perezida wa Repubulika by'agateganyo Bwana Mbonyumutwa Dominique yeguye kuri iyo mirimo nta gato kabayeho. Anamushimira ubwitange n'umurava yagaragaje mu mezi 9 yaramaze kuri uwo mwanya ayobora igihugu cy'u Rwanda. Muri iyo mezi 9 y'ubutegetsi bwa Mbonyumutwa Dominique, politiki za MDL Parme Hutu zarakomeje ndetse zifata intera higanjemo kurenganya Abatutsi. Ategeka itotezwa ry'Abatutsi ryarakomeje ndetse bakomeza guhunga ku mubare munini. Yahise asimburwa na Kayibanda Gregoire. Tukiri kuri aya matora hashaka uwasimbura Mbonyumutwa Dominique wari umaze kwegura, uretse inali andi mashyaka yamamaje abakandida bayo. Aho MDL Parme Hutu yamamaje Kayibanda Gregoire, aprosoma yamamaza Germain Gasingwa, noneho perezida w'inama nshingamategeko yamamaza Joseph Gitela. Maze amatora atangira ubwo impapuro zitora ziratangwa maze abadepite baratora. Nibwo mu majwi hasomwa ko Kayibanda atoreye kuyobora Repubulika y'u Rwanda ku majwi 36/37. Ababirigi barimo na Colonel Guy Legiste bahaye umugisha ibyo yari bimaze kuba. Mbonyumutwa yari amaze gukurwa ku ntebe ya perezida, yahise agirwa vice perezida w'urukiko rw'ubujurire rwakoreraga i Nyanza. Ni umwanya yagiyeho kuva muri uko kwezi kwa 10/1931 kugeza mu kwezi kwa 6/1934 ubwo yajyaga kwivuza mu Busuwisi nyuma agarutse mu Rwanda. Yagiye mu bikorwa byo kwiyamamaza kujya mu nteko nshingamategeko ari umudepite, anabigeraho umwaka w'1935 muri manda y'1935 kugeza 1939. Uyu mwanya yagubayeho kugeza ubwo mu 1938 yavagaho bavuga yuko yataye umurongo. Guta umurongo ni inyito yakoreshejwe muri iyo myaka mu ishyaka rya MDL Parme Hutu. Yagaragazaga ko abanyapolitiki yo muri iryo shyaka bataye umurongo w'iryo shyaka bagombaga kugenda. Yasaga nk'aho ari politiki yo kugira ngo babashyire ku ruhande. Perezida Kayibanda warutangiye kwiguzaho imitungo ngo bagize ngo baravuze, maze we n'ibindi bikomezwa byari mu ishyaka bishaka kubashyira ku ruhande, bivuga yuko ngo bataye umurongo. Muri aba harimo na Mbonyumutwa Dominique wiswe ko yataye umurongo ataboneka mu nteko nshingamategeko yatowe mu 1939 kugeza 1973. Mbonyumutwa akiva mu bya politiki kubera ko bavuze ko yari yataye umurongo, yese yerekeza mu byo kwikorera ku giti cye aho yagarinye mu bikorwa by'ubuhinzi no gucukura mu buyaga gaciro. Ibirana bikomeje na nyuma yo Habyarimana Juvenal afatiye ubutegetsi. Gusa bigeze 1978 leta ya Habyarimana yashyizeho ikitwaga urwego rw'igihugu rw'amashimwe, maze Mbonyumutwa agirwa umuyobozi warwo w'icyubahiro. Ibi nabyo byari turufu ya politiki ya Habyarimana yo kugaragaza ko nubwo Kayibanda yo batumvikanye ariko bafatanije nawe abibuka. Nyuma y'imyaka 8 mu mwaka w'1986
Mbonyumutwa Dominique yararwaye arapfa agwa mu bitaro bya Gande mu gihugu cy'Ububiligi aho yararwariye nyuma y'iminsi 5 no kuvuga tariki 31 umurambo we wazanywe I Kigali ushyingurwa bukiye bwaho tariki ya mbere mu kwezi kwa 8/1986 Mbonyumutwa nubwo ratabyara Imana yamufashe nk'intwari ariko benshi mu bari barishwe bakameneshwa kubera impamvu zagiye zituruka kuri we bakomeje kumugaragaza nk'impamvu yo gupfa kwabo ndetse abandi bakamushinja ko yashyigikiye politiki n'inyengabitekerezo za genocide ya Parmehutu kuko nta munsi n'umwe yigeze ahangara ngo yamagane kandi rafite ijambo rikomeye mu gihugu nyuma yo gupfa kwe abo umuryango wa Mbonyumutwa basigaranye ijambo rya politiki harimo umuhungu w'imfura witwa Shingiro Mbonyumutwa Shingiro Mbonyumutwa yagaragaye cyane mu myaka ya 1990 ubwo politiki y'amashyaka menshi yaritangiye kuza mu gihugu yari mu shyaka rya MDL ariko aza kujya mu kitwa MDL Power Shingiro Mbonyumutwa nyuma yo Perezida Habyarimana apfiriye igihe hagego leta y'inzibacyuho yamenyekanye ku zina rya leta y'abatabazi uyu Shingiro Mbonyumutwa yaho umwanya wo kuba umuyobozi w'ibiro bya ministeri w'intebe directeur du cabinet biro bya ministeri w'intebe Jean Kambanda benshi mu bashakashatsi kuri genocide yakorewe abatutsi banarwanya genocide n'ingengabitekerezo yayo ndetse n'abayipfobya bagaragaza ko Mbonyumutwa ari hamwe muhagize inkomoko y'igitekerezo cy'ububi bw'ingengabitekerezo ya genocide Ibi tugaritseho muri iki kiganiro ni byaranze amateka yihariye y'ubuzima bwa Mbonyumutwa Dominique ndetse n'umurage mu mateka ya politiki y'u Rwanda ahano dusoreje ikiganiro cyo kuri uyu munsi tuzongere ku bantu butaha mu kwezi kwa 11 mu mwaka w'1959 mu mateka y'u Rwanda bwa mbere abanyarwanda bahunze igihugu cyabo batajyanywe no kuba ikindi gihugu kigaruriye u Rwanda ahubwo bahunga bene wabo b'abanyarwanda babirukanaga bababwira ko atari abanyarwanda Ibyatutse kuri politiki za gikoloni zo gutanya abanyarwanda zakiriwe ndetse zimakazwa n'abanyarwanda bamwe babaye abakurambere b'ingengabitekerezo ya genocide mu Rwanda bari bayobowe na Kayibanda Gregory wari ufite ishyaka rya Parmehutu ndetse na Habyarimana Joseph Gitera wari ufite ishyaka rya Prosoma rero abarwana shyaka baye amashyaka yombi muri uko kwezi kwa 11 biturutse ku gihuha cy'uko witwaga Mbonyumutwa Dominique wari umusushefu kundiza ngo yari yishwe nyamara cyari gihuha gikomeye Nuko rero abarwanashyaka ba Parmehutu na Prosoma bahise birara mu banyarwanda bo mu bwoko bw'abatutsi barabica barabatwikira barabasahura abandi babonye ko nta mahoro bagifite mu gihugu cyabo barahunga mu buryo bubabaje cyane nta gutoranya kuba umututsi byari icyaha ibikorwa byakozwe n'abarwanashyaka ba Parmehutu bashyigikiwe n'abakoroni b'ababirigi ku mugaragaro rwose ku ikubitiro hahise hahunga abanyarwanda bari biganjemo abatutsi basaga 150,000 nk'uko bigaragazwa na raporo y'ishami ry'umuryango w'abibumbye wita ku mpunzi yashyizwe hanze icyo gihe abanyarwanda bahungiye mu bihugu bitandukanye mu buryo bukurikira abagera ku 60,000 bahungiye muri Congo 30,000 bahungira mu gihugu cya Uganda naho 42,000 bahungira mu gihugu cy'u Burundi abandi bagera ku 10,000 bahungiye mu gihugu cya Tanzania iyi mibare nihagaze mu kwiyongera kuko kuva icyo gihe kuva mu kwezi kwa 11 1959 kugeza u Rwanda rubonye ubwigenge ubwo tariki ya mbere kwezi kwa 7 umwaka w'1962 ibikorwa byo gutoteza abatutsi no kubamenesha byakozwe ku kigero kiri hejuru aho birukanwaga mu Rwanda bikozwe na bagenzi babo b'abanyarwanda bo mu bwoko bw'abahutu ku buryo byageze mu kwezi kwa Mutarama cyangwa se kwezi kwa mbere mu mwaka w'1962 impunzi zari mu bihugu bitandukanye zisaga 400,000 nk'uko byatangajwe n'ikinyamakuru Libre Belgique cyo mu Bubiligi ku itariki ya 25 Mutarama mu mwaka w'1962 nyuma y'aho u Rwanda rubonye ubwigenge ntabwo itotezwa ryahagaze nk'ubwo mu kwezi kwa 12 ku mwaka w'1963 biturutse ku gitero cy'inyenzi leta y'u Rwanda yari iyobowe na Gregory Kayibanda yatangije ibikorwa yise autodefense populaire byari bigamije gushakisha inyenzi n'ibyitso byazo mu gihugu aha rero hishwe abatutsi benshi cyane bashinjwa kuba ibyitso by'inyenzi vous êtes tutsi si si je le suis qu'est-ce que vous allez devenir maintenant Moi, peut-être un prisonnier ou un mort comme ça. N'aie pas peur de mourir. Tout le monde meurt. Faut-il penser, selon vous, des Inyenzi, des terroristes Tutsi? C'est plutôt une réaction de quelques aventuriers. Qui se servent d'une certaine jeunesse plutôt de bandits. Ariko icyo cyari ikinyoma ahubwo ari umugambi karundura wo gutsemba abatutsi ukaba umugambi wa MDR Parmehutu ni mu bwicanyi bwiswe genocide n'ibinyamakuru bitandukanye mu isi ndetse na zimwe mu mpuguke z'abanyamahanga zari mu Rwanda icyo gihe zabwise genocide
ubwicanyi bwibanze muri za perefegitura zitandukanye zirimo Cyangugu, Kibuye, Gisenyi na Kibungo. Ariko bigeze muri Gikongoro bibindi kuko mu duce twa Cyanika ndetse na Kaduha hishwe Abatutsi basaga 20,000. Icyo gihe mu mpera z'umwaka w'1963, Abatutsi bagera ku 50,000 nabo barahunze, nabyo bigaragara mu mibare y'ishami ry'umuryango w'abibumbye ryita ku mpunzi HCR. Saho gusa no mu mwaka w'1973, Abatutsi bongeye guhunga biturutse ku kumeneshwa mu mirimo ndetse no mu mashuri. Ibikorwa byiswe Jenoside y'abanyabwenge yatumye abana b'u Rwanda bongera kwerekeza mu mahanga, kuko mu gihugu cyabo nta mahoro bari bahafite. Abanyarwanda aho bahungiraga by'umwihariko mu bihugu by'ibituranyi n'u Rwanda, ubuzima bwabo ntibwari bwiza na gato. Birumvikana ko bari impunzi muri ibyo bihugu, bisobanuye ko hari uburenganzira babuzwaga kuko nyine batari abanyagihugu. Mu byo babujijwe navuga nko kujya mu mashuri, kujya mu mirimo itandukanye ari gutuma babaho neza, aho wasangaga buri gihugu gifite umwihariko waho. Gusa buri munyarwanda wese wari hanze ikibazo yari ahuje n'undi kwari ukubaho yibutswa n'abaturage bo mu gihugu yahungiyemo ko atari umwenegihugu, ko akwiye gusubira iwabo. Buri gihe abanyarwanda b'impunzi bakorerwaga itotezwa n'ihezwa, byabaga bishingiye ku kuba ari abanyarwanda, nyamara u Rwanda narwo ntirwabemeraga. Mu Rwanda nabwo bari barasigaye by'umwihariko abo mu bwoko bw'Abatutsi bari impunzi mu gihugu cyabo nta burenganzira na bumwe bwabarebaga. Babaga mu itotezwa n'ihezwa bidashira. Ntibari bo gusa kuko ibijyanye na politiki y'irondakarere yaranze ubutegetsi bwa MDR Parmehutu, Egerigori Kayibanda ndetse na MLND ya Juvenal Habyarimana yashegesha abanyarwanda bo mu bice bitandukanye, kuko nk'uko Kayibanda ategeye ku Rwanda abantu biwabi igitarama. Bari kwiberaho Habyarimana afatiye ubutegetsi mu mwaka w'1973, amaze guhirika Kayibanda nawe yazanye politiki y'iringaniza ishingiye ku moko n'uturere, aho Abatutsi bakumirwaga mu byiza by'igihugu ariko byanagera ku Bahutu ibyiza bikiharirwa n'abo mu majyaruguru y'igihugu muri perefegitura za Gisenyi, Ruhengeri ndetse na Byumba. Ibi byose byari ibibazo byari byugarije u Rwanda n'abanyarwanda muri rusange. Dusubiye kubari hanze nabo ntibibagiwe igihugu cy'abasokuruza, ahubwo mu ntege nkeye bari bafite bakoze ibishoboka byose ngo baharanire uburenganzira bwabo. Nk'aho mu myaka yo hagati y'1961 ndetse n'1969 habayeho ibitero byiswe iby'inyenzi byari bigizwe n'aba banyarwanda bashakaga uburenganzira bwo gutaha mu rwababyaye ku mbaraga, kuko Perezida Kayibanda byo gucyura impunzi atabikozwaga. Habyarimana nawe aje mu buryo busa neza neza n'uwo yari ahiritse, yahise akomeza politiki yo kutemerera impunzi gutaha. Nka Perezida wa Repubulika muri icyo gihe mu mitekerereze y'impunzi ntibari n'abanyarwanda. Mu kwezi kwa cumi k'umwaka w'1982, Milton Obote, uyu yari Perezida wa Uganda, yirukanye abanyarwanda muri Uganda baje bagana mu Rwanda. U Rwanda narwo rurabirukana ariko rwakira bake cyane, gusa nabo rubakira nk'impunzi kandi ari abana batashye iwabo. Ibi Perezida Juvenal Habyarimana yabigarutseho ubwo yari ari mu ruzinduko rw'akazi mu Bubiligi, aho ku itariki ya 19 z'ukwezi kwa 11 mu mwaka w'1982 yaganiriye n'abanyeshuri b'abanyarwanda bigaga muri icyo gihugu. Mu magambo yabwiraga abo banyeshuri, Habyarimana yaragize ati: "Mwaba mwanumvise ko hari ikibazo cy'abantu bavuye mu Buganda ejo bundi kuva ku itariki ya 2 Ukwakira baje bahunga Buganda. Ibyo ntacyo twabishoboraho cyane, kuko ibitabi wacu ntitwabibonera umuti twenyine, ariko byarabaye. Icyo kibazo giteye gite? Twagiye kubona tubona abantu baza kuva ku itariki ya 2 z'ukwezi kwa 10, bigenda byiyongera kugeza igihe haza abantu 5,000 ku munsi. Ubu rero mu Rwanda hakaba hari abagira ku 45,000. Ikibazo ntikirabonerwa umuti wuzuye, kuko mu mishyikirano twagiranye na Leta ya Uganda iratubwira iti abo bose baje twe turabona ari impunzi zahunze politiki yo mu Rwanda yo muri 59, none bakaba barumvise ko u Rwanda ubu hari amahoro bagashaka kugaruka." Aya ni amagambo ya Habyarimana yabwiraga abanyeshuri ubwo yari yatembereye mu gihugu cy'Ububiligi. Perezida Habyarimana yakomeje agira ati: "Twe turebye dusanga atari impunzi gusa, n'impunzi zirimo ariko bose si impunzi. Nababwiye ko hari 45,000. Twakoze ibarura muri izi mpunzi dusanga abanyarwanda ari 600,000 gusa. Rero twe turiyemeza ko abanyarwanda bari muri izo mpunzi. Abanyarwanda ni ukuvuga uwagiye gukora, agiye guhaha, akaba afite irangamuntu y'ubunyarwanda, akaba kandi afite ikarita ari iya mbere ya independance, ari n'iya nyuma ya independance, uwo ni umunyarwanda. Abo bantu twabonye ari 600,000 rero, abo twe tuzabashakiraho kuba ku bashaka kuba mu Rwanda. N'abandi tukabwira guverinoma ya Uganda tuti mugomba kubasubiza mu byabo kuko ari Abagande. Niba mutabishoboye rero, nimubwira abandi bayishoboye bareba aho babashyira,
kuko twe tutabona aho tubashyira. Ngiye ikibazo uko giteye, ngiyo kandi imigambi leta ifite. Aya magambo niyo yari imitekerereze ya Perezida Habyarimana, ndetse n'ubutegetsi bwe ku kibazo cy'impunzi. Imbwirwaruhame nayivanye mu gitabo cyanditswe na Dr. Bizimana Jean Damascene, ni igitabo y'Isinzira ya Jenoside yakorewe Abatutsi mu Rwanda, yasohoye mu mwaka w'2014. Kandi koko Leta y'u Rwanda yafashe aba Banyarwanda bose birukanywe na Uganda, bagenwa mu nkambi zitandukanye nka Kibondo, Mahega na nashobajugunywayo ntibitabwaho, maze benshi baratoroka basubira muri Uganda, nubwo bari bahirukanywe kuko n'ubundi babonaga bazagwa mu Rwanda. Ndetse mu buhamya bwa benshi bari bahari, bahamya ko Leta y'u Rwanda yazanaga za bisi kongera igapakira izo mpunzi ikazisubiza ku mupaka w'u Rwanda na Uganda, ngo nizisubire iwabo muri Uganda kuko ari Abagande nyamara bari Abanyarwanda. Turambuka, twambuka umuvumba twinjira mu Rwanda. Tukigera mu Rwanda, Abanyarwanda ntibigeze batwemera nk'Abanyarwanda, ahubwo bahuruza amahanga ngo ni impunzi z'Abagande ngo zije zihungiye mu Rwanda. Banga kutwakira nk'Abanyarwanda, nk'abenegihugu, nk'Abanyarwanda. Nabo batwita Abagande. Ubugande butwisa Abanyarwanda koko byari ibyo nibyo. Noneho u Rwanda narwo kugira ngo rwakire abantu barwo baje bahunguka, nabo bakadusunika badusubiza ngo nidusubire iwacu Bugande, bagahuruza imiryango mpuzamahanga ngo nifashe ngo impunzi z'Abagande zahungiyeyo. Gikubiza muri 1986 nibwo haje kubaho delegasiyo yari igizwe n'Abagande na delegasiyo yari igizwe n'Abanyarwanda. Baza mu makambi, bakaza bakora amabarura, babaza abashaka ngo gusubira muri Uganda bagende, noneho ngo bakabaza bya nyirabishwa ngo n'abashaka guhama mu Rwanda. Ariko mu by'ukuri cyari kigamijwe, wabonaga igice kinini icyari kigamijwe n'uko basubizwa muri Uganda, kuruta ko hari abo baza bavuga ko biyandikishije guhama mu Rwanda. Kuko n'abahahamye bahahamye nk'aho ari ku ngufu banga gusubirayo. Noneho ubwo icyo gihe nibwo abiyandikishaga ngo gusubira Uganda basubiyeyo bari bake, ariko noneho ba bandi bakomeje kuresista bakavuga bati twe ntituzasubira Uganda, baje no kubahindamo baratangira bakorera ibikorwa by'icarubozo, hari abishwe, hari abakubitwaga, noneho basubira Uganda ku ngufu. Abakomeje gushingira hamwe rero nibwo byaje kugera aho ngaho baravuga bati bo, noneho abakomeje gushingira hamwe bari aho ngaho mu Mutara Kibondo baravuga bati noneho reka tubajyane kubatuza inaro aribo hano. Igice kimwe cyabo bashijyanye muri Birenga, mu cyabo zari Birenga, ari igice kimwe cy'abaturage bagiye kwatuzwa muri abo bari bari Kibondo. Noneho ikindi gice kinini bakizanye kugituza hano kiza gisanga abandi bashingiye hano, bo banga gusubira muri Uganda. Ubwo niko n'ababyeyi banjye nge niko baje. Igihe cya Uboti. Nawe wari wagize mu Rwanda? Nari mu Rwanda. Wewe wagiye muri nkambi? Nabandi twabaye Mahega, nyuma gato mu mpera za 82 tujye Nasho. Nabage Nasho. Ibi byose ngarutseho n'urugendo rw'amarira n'amaganya ku Banyarwanda aho bari barahungiye, ndetse n'abari mu Rwanda batabashaga kwiga cyangwa se gukora imirimo bashaka, cyangwa se no kuba bagiye guturaho bashaka. Ibi byose byari ikibazo gikomeye cy'ahazaza h'u Rwanda. Kuva mu mwaka 1979, bamwe mu Banyarwanda bari barahunze bishyize hamwe batangiza umuryango biseranu, kugira ngo barebe uko bakemura ibibazo u Rwanda rwari rufite biciye mu nzira za politiki. Hashize hafi imyaka 8 ibyo bibaye. Muri kongere yayo ku nshuro ya 5 yabereye mu gace kitwa Mbuya mu mujyi wa Kampala, kuva ku itariki ya 25 kugeza ku ya 27 z'ukwezi kwa 12, ubwo hari umwaka 1987, nibwo none abanyamuryango barano bifatanyije n'abandi Banyarwanda bavuye imihanda yose mu isi bashinze umuryango wa Rwandese Patriotic Front Inkotanyi, RPF Inkotanyi, ndetse n'umutwe wawo w'ingabo wa Rwandese Patriotic Army Inkotanyi, RPA Inkotanyi, wagombaga kwitabazwa mu gihe inzira zose z'ubwumvikane na Leta y'u Rwanda zari kuba zanze. Imishyikirano na Leta y'u Rwanda ntacyo yagezeho, kuko n'ubundi Perezida Habyarimana Juvenal n'ibyegera bye babonaga impunzi z'Abanyarwanda zari mu bihugu bitandukanye, nk'ahari ikibazo muri politiki ze ziheza zari zishingiye ku irondakarere n'irondabwoko. Rero kuri we yatekerezaga ko agiye guhomba byose yari yaragejejweho no gutegeka u Rwanda gutya. Tariki ya 17 z'ukwezi kwa 8 mu mwaka 1988, Abanyarwanda b'impunzi bari bari mu bihugu bitandukanye mu isi bateraniye Washington DC, ni muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika, bemeza ko bagomba guharanira uburenganzira bwabo bwo gutaha, ndetse nk'uko byagarutsweho n'umwanditsi w'Umufaransa bita Gérard Prunier. Ngo uyu mwanzuro wanoherejwe Leta y'u Rwanda yari iyobowe na Perezida Habyarimana, ariko ntiyagira icyo isubiza.
ibi nabyo byari bifite icyo bisobanuye. Icyo nacyo si ikindi kitari uko inzira z'amahoro n'imishyikirano y'ubwumvikane itariki igisubizo cy'ibibazo abanyarwanda bari bafite, baba bari mu mahanga cyangwa se hanze yacyo bari mu buzima bw'ubuhunzi. Ubwo hari hasigaye amahitamo amwe yonyine ariyo y'imbaraga, ayo niyo yiswe option Z cyangwa se option Z. Ubwo nibwo rero umutwe wa RPA inkotanyi watangiye gutegurwa, ndetse n'abagombaga kugira uruhare mu bijyanye na politiki na diplomasi mu bijyanye no gusobanura urugamba n'impamvu yarwo, nabo barigishwa hahita hanatangira ubukangurambaga bwo kwibutsa abanyarwanda bari mu bice bitandukanye by'isi ko igihe cyo gutaha kigeze kandi bizakorwa ku mbaraga kuko inzira z'ubwumvikane Leta y'u Rwanda itazishakaga. Muri Uganda ibibazo naho byari byatangiye kuvukaho, Perezida Museveni wari warafashijwe n'abanyarwanda mu ntambara yo kubohora Uganda yaramaze kujya ku gitutu cya bene wabo b'Abagande, bamubazaga uburyo abanyarwanda bagira imyanya myiza muri Leta no mu gisirikare. Mu gusubiza Abagande yavanye ku mirimo bamwe mu banyarwanda barimo na General Major Fred Gisa Rwigema. Umwanditsi ku bijyanye n'amateka yo mu biyaga bigari yitwa Andrew Wallace, mu gitabo cye yise Stepped in Blood yabigerutseho mu kwezi kwa 11 k'umwaka w'1989 ko ari bwo Museveni yakuye Fred Gisa Rwigema ku mwanya wo kuba Minisitiri w'ingabo wungirije. Ibi byari ikimenyetso ntakumirwa ko Uganda nayo itangiye kurekura impunzi zari zihatuye. Mu mwaka w'1990 watangiranye n'umugambi wo gutangiza urugamba rwo kubohora igihugu, buri munyarwanda kwishyira kizana kandi ibyo bigakorwa ku kiguzi cyose cyasaba niyo cyaba ari amaraso. Kuwa mbere tariki ya mbere z'ukwezi kwa 10 mu mwaka w'1990 niyo tariki yemejwe gutangiza urugamba rwo kubohora u Rwanda ndetse binashyirwa mu bikorwa. Abasirikare b'abanyarwanda bari mu gisirikare cya Uganda UPDF barahamagawe maze kuva mu ijoro rya tariki ya 30 z'ukwezi kwa 9 mu mwaka w'1990 batangira kwerekeza ku mupaka wa Kagitumba uhuza u Rwanda na Uganda, baturutse mu duce dutandukanye twa Uganda aho bari mu bigo bya gisirikare bitandukanye. Icyo gihe randevu bari bafite kwa ruguhurira Kagitumba. Itariki ya mbere yo kwakira muri 90 abasirikare ba mbere bari Kagitumba muri aya masaha kugeza aya masaha ya nimugoroba. Ubu ngubu turafi kugira saa moya, ntabwo twari turenze 200, twari 200. Abaje bari bitwaje n'ibikoresho byabo, ubwo ni nako umugaba mukuru wa RPA inkotanyi icyo gihe General Major Fred Gisa Rwigema nawe yaje akurikiye abahungu be, nawe yitwaje byose yari yabashije kubona byari kubafasha gutsinda urugamba rwo gushaka uburenganzira bwabo. Ku itariki ya mbere z'ukwezi kwa 10 mu mwaka w'1990 abaperezida b'ibihugu byombi ni ukuvuga Juvenal Habyarimana na Yoweri Kaguta Museveni wa Uganda bose nta n'umwe wari mu gihugu cye, ahubwo bari bagiye muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika aho bari bitabiriye inama yavugaga kubana. Ni inama yari yiswe United Nations Summit for Children. Kuwa mbere tariki ya mbere z'ukwezi kwa 10 mu mwaka w'1990 nibwo ingabo za mbere zari zimaze kuhagera, zikaba zari ziyowe na Majoro Chris Bunyenyezi, ndetse mu masaha 11 ni nazo zahise zifungura umupaka wa Kagitumba ko kanya zitsinda ingabo za Leta y'u Rwanda icyo gihe zitwaga FAR. RPA inkotanyi mu buryo butayigoye na gato yahise yigarurira umupaka n'ubutaka buhegereye, ubwo ni nabwo bahise bahagira ubutaka bwabo bwa mbere bari bigaruriye mu Rwanda. Ubwo kandi bikaba byari bibaye itangiriro ry'urugendo rwari rugiye kuzageza u Rwanda ku kwibohora kwa nyako. Ubwo ingabo za Majoro Bunyenyezi zari zimaze kwigarurira icyo gice cy'umupaka, niho bagenzi babo bagiye babasanga aho ngaho bukeye mu rukerera rwo ku itariki ya 2 z'ukwezi kwa 10 mu mwaka w'1990. General Major Fred Rwigema wari wamaze kuhagera yahise afata umwanya atanga briefing ku ngabo ze. Muri icyo gitondo nibwo yibukije aba basirikare benshi bwari n'ubwa mbere bageze ku butaka bw'u Rwanda ko batakira abasirikare ba Uganda ahubwo ari aba RPA inkotanyi, kandi abibutsa ko bose icyo bagiye guharanira kiruta ibindi ari ubumwe bw'abanyarwanda no gukemura ibibazo byari byugarije u Rwanda n'abanyarwanda muri rusange. Aho ni naho yakoreye ikimenyetso cy'uko koko izo ngabo zitakiri za Uganda, ahubwo yafashe amapeti yari yambaye ayajugunya mu kagezi kitwa Umuyanja, gatemba kamera mu mugezi wa Muvumba nawe ugasuka mu mugezi wa Kagera, mu rwego rwo kubagaragariza ko aba bari bamwe ku rugamba, ndetse ngo hangari naho yabwize ingabo ze yari ayoboye ko bari bakiri hafi kuwumva yari afite ubwoba yari yemerewe gusubira inyuma. Ako kanya General Rwigema yahise ashyiraho za batayo zagombaga guhurizwamo ingabo kugira ngo zirwane intambara mu buryo bukwiye.
hahise hashyirwaho bata eshanu arizo bata ya mbere yari iyobowe na Major Bunyenyezi, bata ya kane yari iyobowe na Major Ndungute, bata ya gatandatu yari iyobowe na Lieutenant Colonel Adam Waswa, bata ya cyenda yari iyobowe na Major Sam Kaka, ndetse na bata ya cumi na rimwe yari iyobowe na Kapiteni Kayitare Vedaste Ntare Batinya. Ubwo nibwo General Fred Rwigema yahise atanga itegeko ku ngabo ze ryo gutangiza urugamba rwo kubohora u Rwanda. Mu mayeri ya gisirikare yari yihariye nk'umujenerali wari wararwanyiza intambara igihe kirekire, yahise yohereza batayo ze mu byerekezo bitandukanye kugira ngo abashe kugera ku ntsinzi yari akeneye kandi mu gihe gito. Ako kanya bato ya mbere n'iya kane yahise azohereza mu cyerekezo cy'umuhanda wa Kagitumba Kigali, ubwo zari zerekeje ku murwa mukuru Kigali. Izindi bataye ebyiri ya gatandatu n'iya cyenda zo zahise zerekeza mu cyerekezo cya Kagitumba Nyagatare, aho bari bagiye kubanza kwigarurira umujyi wa Nyagatare. Nawe arangije azamuka agana ku gasozi ka Nyabwishongwezi, aho yarebaga ingabo ze zigana mu rugamba ku mategeko yaramaze kuziha. Kuri we byari ibyishimo bidasanzwe kuko uba yaramaze gukabya inzozi zari zaramubayemo igihe kirekire. Gusa General Fred Rwigema ntabwo yagize amahirwe yo kubana n'ingabo z'igihe kirekire ngo zirebe zikoze ibiganza ku ntsinzi y'akataraboneka yagejeje u Rwanda ku mahoro arambye, kuko mu masaha ine za mu gitondo kuri iyo tariki ya kabiri z'ukwezi kwa cumi mwaka w'1919 amaze amasaha make atangije urugamba rwo kubohora u Rwanda, yahise apfa biturutse ku masasu yarashwe n'ingabo za leta FAR zari mu modoka yari ije gutata. Aho imbunda zari kuri iyo modoka arizo zari ku isasu ryahitanye Fred Rwigema. Hano turi ni aho adu yarahagaze ajya kurasa nyine, bareba kare hagati kare kare kwejuje umusozi kare ya gatoya, n'ubu ngubu nuko cyakuze cyane, ubundi kare gatoya cyane niho twari dutungutse. Adu yari hano abonye dutungutse ari hejuru gasozi, nibwo yarasaga ayo masasu nyine yarashe makeya havuye muri mwe ryafashe leta Van Fred. Leta Van Fred yari yicaye kuri iryo buye, nuko adu aturutse hakurya hariya aho nakweretse umuhanda wa kaburimbo, nuko arahaguruka yavuze ko ati adui yamekuja, nicyo yavuze. Hanyuma intambara ibyatangiye, nuko atubonye adui yatubonye hano ku musozi yarashe ayo masasu make nakubwiye, rimwe niryo ryafashe leta Van de Fred nkano mu gahanga. Mu buhamya butangwa n'abari bashinzwe umutekano we bemeza ko akimara kuraswa abaganga bagerageje gukora ibishoboka byose ariko biranga yitaba Imana. Gusa ibi byahise bigirwa ibanga ku ngabo kugira ngo zidacika intege. Ako kanya inshingano zo kuyobora urugamba zahise zisigaranywa na Major Dr. Peter Bayingana afatanyije na Major Chris Bunyenyezi, ndetse ingabo zikomeza amabwiriza ya Van de Fred bakomeza urugamba. Ubundi ingabo zose zirwana intambara ya kinyeshyamba nk'uko RP Inkotanyi yari ibitangiye. Ikintu kibi kiruta ibindi zingabo ziba zitinye ni ugupfusha umugaba mukuru w'urugamba, kuko rimwe na rimwe bisa naho aba ari we rugamba, ariko icyo kintu kibi cya nyuma ku rugamba nicyo cyabaye kuri RP Inkotanyi, kandi kiba ku munsi wa kabiri w'urugamba ariko abasirikare ba RP Inkotanyi bitwaye neza cyane. Mu gihe cya mbere cy'urugamba, Perezida Habyarimana amaze kumenya amakuru y'uko RP Inkotanyi yamaze gutangiza urugamba rwo kwibohora, yahise agaruka mu Rwanda aca mu bihugu by'inshuti by'Ubufaransa, Ububiligi ndetse na Zaire ya Mobutu Sese Seko wa Zabanga. Arangije tariki ya kane z'ukwezi kwa cumi mwaka w'1919, abasirikare 300 b'Abafaransa bo muri Operation Norwa baje gufasha Habyarimana guhangana n'Inkotanyi. Ariko ubwo ni nako ku rugamba ingabo za batayo ya cyenda zahise zigarurira umujyi wa Nyagatare. Bukeye bwaho tariki ya gatanu z'ukwezi kwa cumi mwaka w'1919, leta y'u Rwanda mu kinyoma gihambaye yabeshye isi ko umujyi wa Kigali watewe n'ingabo za RP Inkotanyi. Ibihera yifata bo yishishaga bagera ku 10,000 bari bagizwe n'abatutsi ku mubare munini n'abahutu bakeya batari bashyigikiye politiki zironda karere n'ironda bwoko za Habyarimana. Ndetse uwo munsi nyine tariki ya gatanu nibwo abasirikare 535 ba leta y'Ububiligi nabo boherejwe mu Rwanda mu nshingano zo kurinda abaturage b'icyo gihugu bari bari mu Rwanda. Ndetse ubwo ku rundi ruhande nibwo abasirikare ba leta ya Zaire bari mu itsinda rya DSP ryarindaga umutekano wa Marshal Mobutu nabo bageze mu Rwanda. Izi ngabo z'abanyamahanga zikigera mu Rwanda zasanze ingabo za leta FAR zamaze guhinduka insina ngufi imbere ya RP Inkotanyi, kuko zari zamaze gusuzugurika bikomeye zikubitwa inshuro, kuko nk'ubwo mu minsi ibiri yakurikiyeho ku itariki ya gatandatu ndetse n'itariki ya karindwi z'ukwezi kwa cumi mu rugamba rukomeye ingabo za RP zo muri batayo ya kane zafashe ikigo cya gisirikare cya Gabiro. Iyi yari intsinzi y'agatangaza kandi y'akataraboneka. Ingabo za RP Inkotanyi zari zibashije gukozaho ibiganza mu gihe cy'icyumweru kimwe gusa ubwo urugamba rwari rutangiye.
aho kurwana n'ingabo za RP inkotanyi abasirikare ba leta ya FAR bateshejwe inshingano zabo ahubwo tariki ya 8 z'ukwezi kwa 10 bajya kwica abaturage b'abahima bo mu bwoko bw'abatutsi bagira ku gihumbi mu gice cy'umutara nanone mu matariki ya 11 ndetse na 13 z'uko kwezi kwa 10 leta y'u Rwanda n'abayobozi bayo bagize uruhare mu kwica abatutsi muri superefegitura ya Ngororero muri komini za Kibirira Satinski na Ramba ahishwa abatutsi bagira kuri 400 nyuma yahangaho ingabo za RP inkotanyi zakomeje urugamba ndetse zigera mu mashyamba yo mu Kagera ahari harashinzwe ibigo by'imyitozo ku ngabo za RP inkotanyi ku bantu bashya babagabaje ku rugamba kurundi ruhande ingabo za RP inkotanyi nubwo zari zatakaje umuyobozi wazo ariko zari zanabashije kugera ku ntsinzi y'agatangazo yo kwigarurira ibice binini mu butaka bw'u Rwanda gusa ariko icyuho cyo gupfusha umugaba mukuru w'urugamba cyaje kugeraho kirigaragaza kandi binagira ingaruka zikomeye kuko ingabo zaje kubimenya maze morale y'urugamba isubira hasi kubera urupfu rw'umuyobozi w'urugamba mbibutse ko ari Major General Fred Gisarwigema ubwo ni nako kurundi ruhande ingabo z'abafaransa muri Operation Nohoa nazo zahise ziza gufasha abasirikare ba leta guhangana na RP inkotanyi ku rugamba mu mbunda nini ziremereye z'abafaransa ndetse n'indege zabo maze byose byiruha ku nkotanyi abazerwa ba Marshal Mobutu bo bageze ku rugamba basanga kurwana n'inkotanyi ntibabyiviramo baratsindwa nyuma y'icyumweru shebuje arabahamagara basubira muri Zaire abafaransa bafashije FAR kurwanya RP inkotanyi ariko icyashegesha inkotanyi ni urupfu rw'umuyobozi wabo bwo kugenzura ingabo no gutanga amabwiriza amashya birabura maze inkotanyi zitangira gutakaza urugamba ndetse n'abasirikare bakuru baricwa barimo Major Dr. Peter Bayingana na Major Chris Bunyenyezi abo bose bapfuye ku itariki ya 26 z'ukwezi kwa 10 mu mwaka w'1999 Major Dr. Peter Bayingana yaguye mu gico cy'ingabo za leta ya FAR zari zamutegeye hafi yarya bigahitwa Kamagiri aho yaravuye ka gitumba aje guhura na Chris Bunyenyezi ngo barwanye ingabo za leta zarimo zishaka kwigarurira rya Bega ubwo Major Chris Bunyenyezi wari uhagurutse Nyagatare nawe yaguye muri ambushi y'ingabo za leta FAR zari zamutegeye hafi yarya Bega vi Nyagatare ubu ni hafi ya hari uruganda rw'amakora abasirikare bakuru bapfiriye umunsi umwe noneho ibintu biradogera ndetse sabo gusa kuko n'undi musirikare mukuru wari wihuse cyane witwaga Major Bitamazire nawe yaguye muri ambushi muri pariki y'Akagera hafi ya Rwagitima ashaka gukomeza ngo agane Kigali kuri inshuro ingabo za RP inkotanyi amahitamo zari zisigaranye no kwirwanaho ibi byose bikimara kuba byihuse ku muvudu kuri hejuru ingabo za FAR zasubije inyuma RP inkotanyi ku bufasha bukomeye bw'ingabo z'abafaransa maze ikigo cya Gabiro cyongera kujya mu maboko y'ingabo za leta ndetse n'utundi duce turimo Nyagatare Matimba na Kagitumba dusubira mu maboko y'ingabo za leta FAR kuri RP inkotanyi byasaga naho rugamba rubananiye ariko muri uko kubabara no kwiheba nibwo Major Paul Kagame wari mu masomo muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika yahise ahagarika kwiga maze aza gufatanya n'abandi ku rugamba ndetse ahita anafata inshingano zo kuba umugaba mukuru w'ingabo wa RP inkotanyi arangije atangiza urugamba mu buryo bushya nibwo tariki ya 28 z'ukwezi kwa 10 mu mwaka w'1999 yahise aha amabwiriza bato ya Task Force yari yobowe na komanda Twahirwa Dodo barasa ku mupaka wa Gatuna byageze ku munsi wa nyuma w'ukwezi kwa 10 inkotanyi zamaze gutakaza ibice byose yari yarigaruriye ariko nanone yari yamaze gutangiza urugamba mu buryo bushya yigarurira umupaka wa Gatuna ubwo urugamba rwo kwibohora rwari rukomeje ariko noneho mu yindi sura muri icyo gihe rero twarwanye urugamba nyakubahwa Perezida wa Repubulika araza mu byukuri adushyiriraho uburyo budasanzwe bwo kureba uburyo dushobora kuba twarwana intambara atubuza kugira ngo turwane bya bindi abadutambagizaga abahoze batubwira bwa buryo yatubwiraga ngo buri conventional cyangwa bwo guhangana n'umwanzi kandi udafite ibikoresho bingana nawe aduhindurira uburyo bw'intambara atwinjiriza mu ntambara y'inyeshyamba tukajya turasa bijyanye ahantu position y'umwanzi bijyanye n'imbaraga dufite Iki gice cya mbere ku biganiro by'uruhererekane ku mateka yaranze urugamba rwo kubohora u Rwanda nagarutse by'umwihariko ku bijyanye n'amateka y'urugamba rwo kubohora igihugu nifashishije igitabo cyanditswe na nyakwigendera Retired Captain Ndahiro Logan yise inzira y'inzitane yo kwibohora kw'abanyarwanda ndetse kandi andi makuru nabashije kuyavana ku ngoro ndangamateka y'urugamba rwo guhagarika genocide iherereye ku nteko ishinga amategeko y'u Rwanda iri ku Kimihurura iki kiganiro tugisoreje hangaha ndashimira mwese mwadukurikiye muri iki kiganiro
ni kiganiro mwateguriwe na Bizimana Christian, naho giye wagitunganyije nkagishyira no mu majwi ndi Eric Safari. Mwakoze cyane, Imana ibarinde. Uzahora uvumba ibiganiro byacu utavuga. Reba nk'umwanya ubu maze muri telefone. Mwese muvuga mufite ayahe makuru da? Reka mbabwire, ntimufite internet? Nimusure Intsinzi TV, musobanukirwa amateka n'umuco w'igihugu cyacu, mwungure ubumenyi. Ntimuhave kandi mudakoze subscribe kugira ngo ayo makuru meza akomeze abagereho. Intsinzi TV, isoko y'inkuru zicukumbuye zicimpuha.